Wanjye umwe kandi uri umwungo. Namuramwe ku rutare rwa Mututu mukizi ntunyuranye n'izindi zigiye kuzakunera. Nabogeye inka yanjye irayanga maze mu gitondo wogera intoki zanjye. Rugwaguza wanzane mu gitondo nkwambika intama, maze mpindura abagabo ibya Ruganzu rugamburuza abahundo rwa Munuza nyingabe rwa Mitunguruza. Yahizana amatabiro wa Kakameni Kakamera wosha umusho wo kwitambi. Umusho wo kwitambi yakuriye abashimu yagira umunani maze abatuma kuri Ruganzu mu Rwanda. Ati icyo nimugende mumbwire Ruganzu mu Rwanda. Ngoreba amavuta y'inka zawe yose uzumubumbi ibumbe by'inka ze zarushye kunywera habyondo. Uhuhutera ruzungu wa Kirinzi ungana n'iyirimiyo niwe azagutapfuna bukatsi kandi azagucira bushingwe. Unyiyumvire uburyo windaharwa zariye umuziro. Bashibara umunani maze barakataza baragiye ngo bagiye kubwira Ruganzu iyo batumwe. Bamaze kugera mu nzira bari mu mushi mukuru, abakobwa batereka mbabwire abana ba mama irya mukuru burya riratinda ntirihe. Aya magambo katabara dutumye ngo tugende tuyabwire Ruganzu, nituyamubwira ntabwo tuzivana aya mahoro. Abashi baramubajije bati tubwire uko tuza kubigenza we. Banzanye mu gitondo nkwambika inaha, nabongeye yanjye urabona mu gitondo ngongeye intoki zanjye. Nambaye amano meza nk'ay'abantu, rwimye ko yo kwambaza bireme bya Rugwaguza we. Uraho neza mukingura abagabo we. Baragenda bamare kugera kwa Ruganzu rugamburuza abahunde rwa Mumuza nyiringabe rwa Nitunguruza. Wa mushi mukuru maze akoma yombi ati gahora n'Imana nyiringoma. Ruganzu ati yego. Ati dore ijambo kakabira dutumye kakabimbi kakamirogosha umusho wo kwitambi. Aradutumye ngo mu nzira gutura n'abami babiri mu Rwanda, azagutura abasore baze kwizirwa mu ngabo, azagutura inyambo zipfutse amabere kandi azagutura injishi n'ibisawo. Amaze kurivuga Ruganzu amaze kuryumva, niyo Ruganzu abwiye ingabo ze zitwaga impanga za Nyirarwona. Imbe impanga za Nyirarwona nimuzanire inzoga n'izimadirira aba bashyitsi we. Bayizanye mu kabindi bayitereka aho ngaho, abashi baranywa bamaze kwiyoga. Bari mu mushi umusore maze araguruka arivuga aribogota. Ati nkaga njyewe ndumva ko nshaka kuvuga ijambo katabera dutumye. Amushi mukuru aramubwira ati ngaho rivugire wakarakoko aho wakabura ubugingo. Maze arahwama barisomera maze baraceceka. Ubwo mwumva burya inzoga ni nyiragacakanyuzi, burya iratandura ntibarira bagenzi wanjye. Gusinda arongera aguruka arongera arivuga arigobo. Ati mbe Ruganzu mbe Rugamburuza abahunde rwa Mumuza nyiringabe rwa Nitunguruza. Ati reka nkubwire ijambo Katabira yadutumye ka Kamimi ko kabiyogosha umusho ku itambi, ureke aba bagabo baje kukubeshya. Kubana muteka amatwara mu mva, umushati dore ijambo Katabira yadutumye ngo urebe amavuta y'inka zawe yose zo mu bumbiro bivuro by'inka ze zarushye kunywera byondo, ngo uruhu umubakira inzingana n'iyirimiyo, ngurangara gutapfa na gufata azagucira bushingwe kandi azakumera inkore ya bungwe. Rubanza amaze kubyumva rubaguruza abahongerwa n'umuza nyiringabirwa n'itunguruza. Impanga za Nyirarwona ati mbaye impanga za Nyirarwona zone muri manyira wa uri mu bwajya gucya bugacya azawinduye ishimwe. Aho murumva ngo umushara asubiza inkuru inyuma bati turaryumva Nyagasani. Yabwiye bitandatu bitari icumu nyibiterewe. Bamurumva ngo umushara asubiza inkuru inyuma bati turaryumva Nyagasani. Yabwiye Muvunyi ubuna bamugunda na Muvunyi bashwagure na Muvunyi bagacuka yuwe. Karemajwe n'ibyuma atamurumva ngo umushara asubiza inkuru inyuma bati turaryumva Nyagasani. Aba bashukwa bari umunani uwo mwanya bishe batandatu maze basigaza babiri. Abandi babiri bashiganye nibwo babazi inkuru mu ntege. Umushingo bakamuca ugutwi kumwe, bakamuca ino rimwe, bakamuca urutoki rimwe, bakamukura mu ijisho rimwe. Rubanza arabatuma ati icyo nimugende mumbwire Katabira ka Kamini umushiho ku itambi. Uti iminsi ni 8 kwa 9 muzarwana yemwe. Abashi bamaze gutira umukongo wabo kwa Ruganzu, baragiye bageze kwa Katabera maze bakubise amaso arumirwa. Mbe bana banjye mwabaye iki? Bati uko twabaye nawe urakureba. Twamaze kugera kwa Ruganzu tumubwira ubutumwa badutumye, agahera ko aratwica. Dore ikibikwemeza twagiye turi 8 none tugarutse turi babiri nka bamwe batambuka uruzi. Uko bagatirimutse kwa Ruganzu nawe ingabo zarazigeresha, yateretse inzoga y'imihigo maze arahigisha. Abwira bitandatu bitari icumu nk'ibiterewe, ati mbi bitandatu bitari icumu nk'ibiterewe, mwaje mugasoma inzoga y'imihigo. Bitandatu baraza barasoma. Abwira Muvunyi ubona bamubona na Muvunyi bashwagura na Muvunyi bagacuka yuye. Ati nimuze munywe inzoga y'imihigo, baraza barayisoma. Inzoga bamaze kuyikendereza nibwo bamagaye Muvunyi wa Karema karemajwe n'ibyuma. Ati ngwino inzoga y'imihigo. Muvunyi wa Karema karemajwe n'ibyuma asanze bayikendereje yanga kuyisoma. Ruganzu aramubatitseho Muvunyi wa Karema karemajwe n'ibyuma, niki kikubujije kunywa inzoga y'imihigo? Muvunyi wa Karema karemajwe n'ibyuma yarakaye cyane arasimbuka, yashenguje icumu rya Ruganzu umuntu agarashinga mu irye. Ati ndaguze tumaze njya mu iterambere rwitega, nakubise bwoko uruguma rurega ndazirusha mutumara ngo ni Nyagatare nge ruhonga rukira bene Ndahiro yemwe. Ati ndaguze tumaze njya mu iterambere rwitega, nakubise bwoko uruguma rurenga iguriro ndazirusha mutumara ngo ni Nyagatare ni nge ruhanga rukira bene Ndahiro. Nuramuka mpanze umusho wo kwitambi iwacu buturaga ruzarimbuza ifuneze. Ruganzu amaze kunyumva rugamuza bongerwa n'umuza nyirigabirwa n'itunguruza. Ati mbe mbakonje n'abadakonja, Mbe impanga za Nyirarubona zona umurima nyirawo urimo bwajya gucya bugacya zawinduye ishingwe. Batamwumvishe ijambo Muvunyi w'Akarema avuze bati turaryumvise. Ati kera Muvunyi w'Akarema karemajwe n'ibyuma, cyoje igende ritahire, iminsi ni 8 kuwa 9 tugatabara. Umugabo wivugira kwa nanga yanjye, yibwira abagabo imyato y'inanga we. Babwira imyato y'urubanza rwambuza abahunde rwamumuza nyir'ingabo rwanitunguruza. Uraho neza mbe muyimbura abagabo, uri umwe kandi uri umwungu. Karemajwe n'ibyuma yaratashye, arajyana ngo amare kugera kwa se Karema wamubyaye. Abara ku irembo ku karubanda ati mbe dawe Karema wambyaye, ati nabatanze. Se aramubaza ati ngira ukuntu wadutanze mwana wanjye. Ati Ruganzu yateretse inzoga y'imihigo arahigisha, hamagara impanga za Nyirarubona zose umurima nyirawo urimo bwajya gucya bugacya zawindisha ingwe ziraza zirayisoma. Amagara 6 bitari 10 nk'ibitewe baraza barasoma. Amagara Muvunyi ubona bamubona na Muvunyi ashwagura na Muvunyi wagacuka baraza barasoma. Inzoga bamaze kuyicezereza ngo ninze nsoma inzoga y'imihigo nanga kuyisoma. Nashinguje icumu rya Rubanza umuntu agaramaze nshinga mu iryanjye. Mubwira yuko muhiza ngo naramuka ntazi umushi wacu ku mutaragara azarimbuza ifu neze. Uba wivugirana bwa nanga yanjye uri umwe kandi uri umwe. Ubwo Karema karemajwe n'ibyuma ngo amare kuryumva, ati se Ruganza akubwiye yuko muzatabara ryari? Barambwiye ngo iminsi ni 8 kuwa 9 tugatabara. Ati kandi wamaze mwana wanjye, uri wabyaye umwe yabyaye umugabo, kubyara umwe akaba ni ukubyara irungu nka rimwe rya ndateze di. Ngo maze nze nkubwire ijambo rimaze iminsi mwana wanjye, buriya ndi mukuru nararibonye, ndi nararibonye, reka nze nkubwire ijambo rya mukuru. Ubwo kwa Karema hari amarembo yari 8, bayugarije iminyuza maze barasengereza no hejuru. Ese aramubwira ati icyo simbuka amarembo uko ari 8, maze ubwo ku muryango nkubwire ijambo ntekereje nonaha. Muvunyi w'Akarema karemajwe n'ibyuma yasimbutse inkwena y'inkugugu yirenga barwanyaga ku muryango wose aryamye. Se Karema aramubwira ati umva rero mwana wanjye, ubwo Ruganzu yakubeshye ngo iminsi ni 8 kuwa 9 mugatabara burya yagushutse. Ubu ngubu ingabo yazigeresheje yatabaye. Ubu buremu ndebana ntabwo nabubukanye, natabaraga Ndori ku rubamba maze akangororera. Ati ubu ngubu Ruganzu ingabo yazigeresheje yatabaye. Karemajwe n'ibyuma isi aramubwira ati umva rero uramenye ubu ngubu ntutahe mu rugo rwawe, dore iriya nzu yanjye mu gikari ijya kuryama, maze niwitura utabare, kandi ujya gutabara unyurana nkubwira ijambo rimaze iminsi. Yaragiye araryama Muvunyi w'Akarema karemajwe n'ibyuma ngo amare gusinzira, bazanye amabuye ane yitwa isyo bayamugereka hejuru. Bazana inkobo bakagera ku muryango, bamaze gukamiraho barabambira. Shaka yamubwiye ati maze numara kwicuruza unyura hano utabare, ndagutekerera ijambo uragenda uvuga. Uwo mugunya karema karemajwe n'ibyuma ngo ajye kwicura asanga abo yaboshywe. Nibwo atabaje se Karema wamubyaye ati mbega we Karema wambyaye, ibi bintu bindi hejuru ni ibiki? Ndetse se mwana wanjye umunsi namara kugukandagira hejuru uzantabaza ko tutazajyana. Ati yaba ari Karema kera ngitabara we. Rusoro ku mutwe narukubitaga umutwe maze nkarujugunya ku musego, uri ku maguru nkarutera umugeri nkarutura mu mirambizo, uri mu maguru rw'ibumoso nkarukubita inkokora nkarutura ibure, uri rw'iburyo nkarukubita inkokora nkarutura mu rwura maze nkarwururukira hejuru nkarukandagira, nkakumandagira umushi wo ku itambi. Icyo bigira nubona bikunaniye maze umbwire ducike umushi urubanza arabamwishe kare we. N'ibyuma mwanya maze abigenza uko samubwiye. Ubwo muvugira Karema karemajwe n'ibyuma mwanya abigenza nk'uko samubwiye. Yagize rwose rwo ku mutwe arukubita umutwe arujugunya mu musego, rwari ku maguru rutera umugera rutura mu mirambizo, rwari mu rubavu rw'ibumoso rutera inkokora rutura igure, urw'iburyo rutera inkokora rutura mu rwura rwururukira jara rukandagira ati nkandagira umushi wo ku itambi. Akigera ku muryango asanga bawambije inkoba. Ati se dawe Karema kandi ibi ni ibiki? Undi ati yaba ari Karema kera mwana wanjye ngitabara, ibyo bintu biri ku muryango nabikubitagamo umugeri umwe maze nkabitaratsa ngatabara. Icyo bigira nubona bikunaniye umbwire ducike. Wananga yanjye uri umwe kandi uri umwungu, nakuromeye ku rutare rwa mututu ngukiza inyoni n'izindi zigiye kuzakundera. Uraho neza mugimbura abagabo we. Karemajwe n'ibyuma yaritangariza za nkuba zari ku muryango zikubitamo umugeri umwe arazitaratsa aragenda no ku muryango asanga hose aryamye. Isaramubwira ati umva dore inzoga mu gicuma y'isombe, iyo nzoga yari rucamutima yari yengesheje umutanga umuzi ukuntu usharira. Ati gotomera inzoga noneho ngaho maze uyimaremo uyikonoze umusomo umusomo uyikonoze umara kuyikonoza uvuga uti nkonoze umusho wo kuyitanga. Nubona ikunaniye kandi umbwire ducike umushi urubanza arabamwishe kare. Mugunya Karema karemajwe n'ibyuma yari icyago nawe yagize hanze arayigotomera arayikonoza ati nkonoze umushi wo kuyitanga. Ise aratangira amutekera tumva rero ubu ngubu dore ubwo ugiye gutabara urasanga rubanza guteza imitego mu nzira. Kambere na mbere baza guhura n'abasore mama barimo kuzibukira, barakubwira bati mbe mumenyi wa Karema karemajwe n'ibyuma wahagaze ukareba ibi birori we. N'abasore basaba guhura n'abantu barimo kwiyerekesha inyambo, barakubwira bati mbe mumenyi wa Karema karemajwe n'ibyuma wahagaze ukareba ibi birori, uze kubabwira uti nimubirebe mwebwe ntarabona. Nubisikana n'izo nto basura n'abagore impete bose. Bambaye ukuri, dore ko bambaye ukuri, ukuri k'ubusa bwambara abasazi. Barakubwira bateze amaboko bakurangamiye ngo mbe muvunyi wa Karema karemarira n'ibyuma twakundaga ibirori, uhagaze ukareba ibi birori. Uze kubabwira mwana wanjye uti nimubirebe mwebwe ntarabona. Mukatadutabare nugera hirya urahura n'umugabo wikorera inzoga mu kabindi. Iyo nzoga nusanga ari ikigage, iyo nzoga nusanga ari urwagwa, wigarukire ducike. Nusanga ari ikigage mwana wanjye, dore umuheha nguhaye witwa Ruvunabataka. Uyisoma umusumwe maze uyikonoze, uvuga uti nkonoje umushiho ku itambi. Nubona kandi nabikunaniye mwana wanjye, wigarukire ducike. Nubona kandi uyikonoje maze muzakataza ugende, uzaba umaze kugera mu mpinga ya Yihande. Ubu Ruganda azabashyamiranye nawe, muramubwira ati ngaho mbanze, undi ati ngaho nawe mbanze. Uzagenda mwana wanjye utanywa amazi kandi ugenda ubutarya impamba, maze uzakora uko wize we. Yemwe Nyamuremera cyumbica Ruganda n'Umuganda na cy'icyaro kiranira. Urutangwa rwatekeye itabi rutasinze. Buryo wani nayo arimo kandi uwashengereye agabana inanga y'inyamahunda agakanda indi n'inzara yemwe. Kandi majwe n'ibyuma yaragurwa yarahutera, ibyo byose aragenda binyura hejuru. Akigera mu mpinga yenda maze ingabo za Ruganzu, umva agashyamyanya umusho kwitamba umushatsi mbanza. Ruganzu ati ntabwo nabanje umusho kwitamba kandi ndi umugabo kirazira. Umushatsi nanjye sinabaje umunyarwanda kirazira. Igihe bagisigana mwoka agira Imana mu Rwanda mwe. Umusha wagize umwamba wo kubita Ruganzu yitsigurira ngo yikubite ku butaka ingabo ze zimubarara hejuru. Mu buryo karema karemajwe n'ibyuma karimo kumanuka ku gasozi nk'ubu buyirenga abarwayi. Yesu aho arageze agira umwamba wo kubita umusha wo kwitambi, maze kumurasa rutinda kurasha utumaze mwitorundo wa Rwitega. Amanyura vuba ngo aragenda, yamushinze inkota ati ndakwishotse maze mwitorundo wa Rwitega. Nakubise bwoko uruguma rurenga igura ndazirusha mutumara nkori na Nyakatare we. Ruganzu ari ku butaka nibwo byumvishije, yabari impanga mu ngabo ze zitwaga impanga za Nyirarwona. Ati mba impanga za Nyirarwona zo ni umurima nyirawaburimo, bajya gucyabuka cyaza windi yishinga ikikubisasi nk'umushiniki. Ati nyagasani wibikiye tukwibikira hejuru, ntitwamenye ibyo ari byo. Abwira Muvunyi bamubura na Muvunyi ashwabura na Muvunyi w'agacuka yuyi. Ati nyagasani wibikiye hejuru, ntitwamenye ibyo ari byo. Abwira bitandatu bitera icumu ntibiterewe. Ati ikidutasi nk'umushiniki. Ati nyagasani wibikiye tukwibikira hejuru, ntitwamenye ibyo ari byo. Igihe bagisigana Muvunyi w'akaremo karemajwe n'ibyuma, abakubita uruhembe rw'umutati muhaguruke dutaha umushina mushenguye. Umwanya Ruganzu abyukana uburakari, nibwo avuze yabwiye Muvunyi w'akaremo karemajwe n'ibyuma we. Atumva rero Muvunyi w'akaremo karemajwe n'ibyuma, abasengwa n'abasengwa n'abadasenga bajya gusenga kwa Muvunyi wa Karema. Ingabo zose zari izanjye ngaho zose zijyanire. Ati kandi icyo nkusabye uramenye ntunkurikire ntunyegere, tutaza kurwanira mu nzira. Maze Baza baza umurengo ndahinguka. Bamaze kugera kwa Ruganzu, Muvunyi bakarema karemajwe n'ibyuma. Aho yagiye kwa Ruganzu maze aboneza ataha, agenda niyo kwa se wamubyaye kare. Ubwo Muvunyi bakarema karemajwe n'ibyuma agihinguka kwa se wamubyaye, ati mbega we Karema wambyaye, dore umushina wamwishe. Ati ariko ntabwo Ruganzu yashatse kunsinda mu nzira. Karema aramubaza ati se wowe iki mwana wanjye? Ati yambwiye ngo abasenga n'abadasenga ntibajye gusenga kwa Muvunyi wa Karema. Ingabo ze zose ngo zarize, ngo niziye kubiza Muvunyi wa Karema, ngo ntabwo akibona ubwami, ngo nimbwijyanire. Karema yari umusaza ushaje cyane. Barakenda barafite abagaragu, mu gitondo arababwira ati cyo nimumpeke nonaha munjyane kwa Ruganzu. Rwamuruza abahunde rwamumuza nyiringabirwa n'itunguruza. Mubaze igituma umwana wanjye amugira ubugabo ntijyamugorora, akavuga ngo abasenga n'abadasenga ntibajye gusenga kwa Gatindi Karema we. Bamukubise mu ngobyi baramuretse, Karema karemajwe n'ibyuma. Araza amaze kugera ku karubanda, inkuru umwana atari kwisubira inyuma, bataramuheka abwira ingabo ze ati cyo nimunzanye mu murima ziriya mpengeri z'akebo kanjye. Impengeri bazishyize mu kebo, maze Karema karemajwe n'ibyuma. Uko bakamuretse, maze za mpengeri agenda azitwaje. Akigera mu irembo kwa Ruganzu, Ruganzu arakogota aramurasa, amukubita umwambi wa mbere. Karema karemajwe n'ibyuma akora muri za mpengeri arazitamira. Ageraho umwami Ruganzu amufasha awurambika mu ngobyi, awufatira mu kirere awurambika mu ngobyi. Abari bamuretse bashaka kugira ngo basubire inyuma. Arongera ati icyo nimukataze mugende muhagarare mu rwuga rw'abagabo. Bamaze kugera mu rubuga rw'abagabo, kugera abagabo ntihapfa abandi. Karema karemajwe n'ibyuma ati cyo se Ruganzu umwana wanjye, kometa so ndori wakubyaye, namugira ubwo akangororera. None n'iki mwana wanjye yakugira ubwo nk'igihe wamugororeye, ngo abasenga n'abadasenga ntibajye gusenga kwa Muvunyi wa Karema. Ngo ingabo zari izawe ntiziye kubiza Gatindi Karema, kandi ntazahigeze. Abari aho bose baratangira ibyegera bya Ruganzu, ati rwose wakosheje. Ati mbe Ruganzu rugamba ruzabahunde rwamumuza nyiringabirwa n'itungurura, ibyo wakoze ntabwo ari byo we. Ruganda amaze kwibona yuko atsinzwe, ariko yanga gutsindwa, atsindwa adatsinzwe. Nubwo bwakiye mu gitondo, maze afata ishoka, afata imbazo ye, afata uruhu rukenyera undi ararwitera. Nibwo mwumva ngo yari itateye, maze ajya kwitatira atera kwa Nzira wa Muramira. Yashakaga kugira ngo azahigure umuhigo ntukawitabira ku Muvunyi wa Karema yamuhize. Ibya Ruganzu uko byagenze kwa Katabira kaka, ibya Ruganzu uko byagenze, yateraga nkaho yateraga ageze kwitatira atera kwa Nzira wa Muramira. Umukurambere wacu Sebatunzi yarabivuze we. Bakunzi ba Radiyo Rwanda rero ivugira igicumbi, reka tubifurize kugira umugoroba mwiza nanone. Njye n'umutaramyi wundi Rucakanama yatweretse inda ya bukuru, ndiko byagenze. Abarimo kumbaza bati ese iyo nkera irimo guhita na Rucakanama muri studio ndetse n'undi mutaramyi bazanye kandi.